Amakuru yashenguye imitima abatari bake hirya no hino mu isi, nyuma y'uko hatangajwe amakuru, yewe hakanamenyekana ko Chuck Norris yitabye Imana. Ni umukinnyi wa filime wakunzwe n'abatari bake hirya no hino mu isi, bitewe na filime yagiye akina, yewe akagaragaza n'ubutwari kenshi na kenshi bwa Amerika, bityo bikazamura ibendera ry'iki gihugu. Kuri ubu ngubu rero, nk'uko amakuru abivuga, Chuck Norris ntakiri mu mwuka w'abazima, ahubwo yitabye Imana. Carlos Ray wamamaye muri sinema, by'umwihariko muri filime nka Chuck Norris, yapfuye afite imyaka 86, nk'uko umuryango we wabitangaje kuri ya 20 Werurwe 2026. Uyu musaza wamenyekanye muri filime nka The Delta Force yasohotse mu mwaka w'1986, Missing in Action yasohotse mu 1984, Invasion USA yasohotse mu 1985 n'izindi nyinshi. Inkuru y'urupfu rwa Chuck Norris yatangajwe n'abo mu muryango we binyujijwe ku mbuga nkoranyambaga, bakaba bemeje ko uyu mukinnyi wa filime yapfuye mu gitondo cyo kuri wa 19 Werurwe 2026. Mu butumwa umuryango we watambukije ku mbuga nkoranyambaga, bagize bati: "Imitima yacu yuzuye agahinda ko kubamenyesha ko Chuck Norris yitabye Imana mu buryo butunguranye ejo mu gitondo. Nubwo amakuru y'urupfu rwe twifuza ko yaguma ari ibanga ry'umuryango, turabamenyesha ko kugeza ku mwuka wa nyuma yari akikijwe n'abo mu muryango we kandi yatashye mu mahoro." Bakomeje bagaragaza ko Chuck Norris, nk'umukinnyi w'imikino njyarugamba wari ikimenyabose ku isi, by'umwihariko akaba yaramenyekanye cyane muri sinema, mu gihe abo mu muryango we bo bamufataga nk'intwari yawitangiye. Bagaragaje ko nubwo yitabye Imana, bashimira ko yabayeho ubuzima bufite ukwizera, intego n'ubwitange, yaba mu kazi ke, by'umwihariko bakishimira ko yakundishije abatari bake sinema. Abo mu muryango wa Chuck Norris bagaragaje ko nubwo imitima yabo yashenguwe n'urupfu rw'uyu musaza, ariko bakaba bishimiye bikomeye ubuzima yabayemo n'ibihe byiza bagiranye. Uyu muryango kandi wanashimiye inkunga y'amasengesho n'ubutumwa bohererejwe ubwo bari bamenye ko uyu musaza yari yajyanywe mu bitaro. Mu butumwa bwabo, umuryango wa Chuck Norris wasabye ko bahabwa umutuzo muri ibi bihe barimo byo gutegura ko uyu musaza cyangwa se uyu mukinnyi wa filime yaherekezwa mu cyubahiro. Ni inkuru y'incamugongo twabagezagaho, tubashimira umwanya mwaduhaye. Nk'ibisanzwe, njye nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze mugire ibihe byiza.